Ishyaka RNC ritavugana ubumwe n'ubutegetsi mu Rwanda riherutse kwandikira abayobozi baryo mu ntara ya Canada ribahagarika ku mirimo yaryo muri iyo ntara. Urwandiko rubahagarika rwashyizweho umukono na Bwana Jerome Nayigiziki, umuhuzabikorwa mukuru wa RNC, ruvuga ko bakoze inama ihabanye cyane n'amategeko, amahame n'indangagaciro y'iryo shyaka rigenderaho. Kuri iki cyumweru abayobozi bane bahagaritswe muri iryo shyaka bashubije ubuyobozi bukuru bw'iryo shyaka batera utwatsi icyo cyemezo. Mu kanya gashize maze kuvugana na Jean Paul Ntagara, umuhuzabikorwa wungirije w'intara ya Canada, akaba umubitsi muri ako gace, ari muri bane bahagaritswe n'iryo shyaka. Iyo bari uwa mwabonye iduhagarika njyewe n'abagenzi banjye bane, ntabwo ariyo baruwa ya mbere njyewe nari nakiriye. Nari nakiriye ibaruwa y'umuhuzabikorwa Sekretari Jenerali wa RNC ampagarika ku itariki 7, avuga ko inama ya biro ya komite egizekitifu yateranye igasanga ngomba guhagarikwa ku mwanya w'umucungamutungo. Ariko kandi nanone ku itariki 5 umucungamutungo w'agateganyo mukuru dufite Bwana Minani nawe yari yanyandikiye ansaba ko ngomba kubahiriza ubusabe yari yampaye bwo kohereza amafaranga yari akenewe yihutirwa, bitaba ibyo ngibyo nkayashyikiriza umuhuzabikorwa w'intara ya Canada. Ibyo rero sinabikoze byo kohereza ayo mafaranga kubera ko nabonaga bidakurikiza amategeko, ahubwo nasabaga ko inama yaterana kugira ngo amategeko yubahirizwe hanyuma ayo mafaranga abone gusohoka. Mu by'ukuri imvano y'ihagarikwa ryanyu ni uko wanze kurekura ayo mafaranga bari basabye? Niko bavuga ko nayagundirire, ariko ubundi burya mu Kinyarwanda iyo ugundira ikintu ni uko hari undi ushaka kukigushikuza. Rero ntabwo amafaranga nanze kuyatanga nk'uko babivuga cyangwa nayagundiriye, ahubwo nasabye ko yatangwa hakurikijwe amategeko RNC igenderaho. Ibyo bishatse kuvuga yuko ubundi misanzu dutanga buri kwezi ayo ni amafaranga yoherezwa ntacyo ugombye kubaza. Ariko ku itariki 31/11 ayo mafaranga nari nayohereje, bukeye ku itariki ya mbere batwaka andi mafaranga spesiyale mu bikorwa byihutirwa ihuriro ryagombaga umukora. Ibyo mbabwira ko ayo mafaranga spesiyale abari muri kese y'ihuriro ko agomba gucungwa na komite egizekitifu, ko ari igomba gusabwa ayo mafaranga. Hanyuma rero iyo nama ya komite egizekitifu niyo batifuje gutumira, kuko nk'uko umucungamutungo yanyandikiye yavuze ko atumva logike yayo ko nta n'impamvu y'uko duterana ku busabe we yakoze bw'amafaranga. Ubuyobozi bw'ishyaka bwanditse ibaruwa ibahagarika, ariko ndabona ko namwe mwanditse indi baruwa yo kuvuga ko mutemera guhagarikwa. Ibyo bisobanuye iki? Niba babahagarika mukavuga muti ntabwo twemera guhagarikwa, biragenda bite? Ubundi buzi kuri ishyaka organizasiyo iyo ari yose ihuje nka RNC tuba dufite amategeko tugenderaho. Ni nayo mpamvu abantu basoma amategeko bakumva bayishimiye bakajya mu ishyaka runaka bitewe n'uko amategeko bahawe bumva bayishimiye kandi bazayakurikiza. Mu kuduhagarika rero hari ingingo nyinshi cyane zirengagijwe z'amategeko RNC igenderaho, tati zacu cyangwa se amategeko ngengamyitwarire na ngengamikorere. Ibyo byose ndetse n'amanama yagiye aba, izo zose izo ngingo ntabwo bazitayeho, kuko mu byo badushinja ko twateranyije inama itemewe n'amategeko. Nagusobanuriye haruguru ko iyo nama nayitumije ubugira gatatu umuhuzabikorwa tumusaba ko ateranye inama akanga kuyitumiza. Mu by'ukuri kandi amafaranga yari akenewe kugira ngo asohoke nuko iyo nama yagombaga kuba. Niwe rero nayitumije mu rwego rwo kubahiriza amategeko tugenderaho. Icya kabiri badushinja ko twihanangirije bamwe mu bayobozi bakuru, nabyo ntabwo ari byo, ahubwo twabagira inama ko bareka tugakomeza ikibazo mu ntara yacu byatunanira tukazabitabaza mbere yo kwinjira mu gukemura ibibazo bitatunaniye twebwe ubwacu. Hanyuma rero no kwihanangiriza bamwe mu bayobozi dukorana abakomiseri, nacyo ni ikindi kibazo, kuko umukomiseri umwe mu bo dukorana
nyuma yo kuduhagarika inama duhagarike yanditse ibitutsi byinshi ntasubiramo hano kuri radio biba ngombwa ariko tumusaba ko azasaba imbabazi kugira ngo akomeze imirimo ye nk'uko bisanzwe. Icyemezo gikomeye twafashe ni uguhagarika umuhuzabikorwa wacu kuko twasanze atatwubahiriza ngo yubahe n'ibyo tumusaba, tumuhagarika by'agateganyo kugira ngo byibura turebe ko hazateranye inama yo kugira ngo icyo muri icyo kibazo. Ariko ntabwo iyo nama yigeze iba, ahubwo we yavuze ko tudafite uburenganzira bwo kumuhagarika, aribyo yagiye nyine kuvuga mu nzego zacu zo hejuru nazo ziterana zivuga ko zigomba kuduhagarika. Icya nyuma navuga kuri ibyo ni uko biro ya komite nshingwabikorwa yo ku rwego rw'isi, ndavuga bari abantu batandatu batuyobora, mu by'ukuri mu mategeko atugenga nta burenganzira bafite bwo guhagarika umunyamuryango watowe kimwe nabo ku rwego rw'intara. Iyo hari ikibazo cyavutse amategeko yacu arabisobanura, kicungirwa kandi kikafatirwa umwanzuro ku rwego rw'intara. Iyo binaniranye intara niyo yandika isaba zira nzego kubyigaho, nabwo kandi nabo bagateranya komite nshingwabikorwa ku rwego rw'isi igafata imyanzuro by'agateganyo irindiriye ko inama rusange izicara igafata umwanzuro wa burundu. Twebwe nizo procedure twakurikije mu gufata imyanzuro hano mu ntara, ariko ku rwego rwo hejuru bo sibyo bakurikije. Bityo rero bituma bafata imyanzuro tutishimiye, ubundi bakurikiza amategeko, ari nayo mpamvu twanditse tubabwira ko twebwe tuzakomeza inshingano zacu nk'uko bikwiriye, nk'uko bigomba, kuzageza igihe habereyeho inama rusange izakemura iki kibazo. Ariko kandi na mbere y'uko inama rusange iterana, twitabaje izindi nzego muri RNC, hari inzego zishinzwe gukemura ibibazo, navuga nk'urwego rw'inararibonye twarabandikiye, ni komite y'inararibonye tubagezaho akarengane twahuye nako, dutegereje ko badusubiza. Nabwo ntiturabona igisubizo, bityo nkaba numva akazi kacu gakomeje nk'uko bisanzwe, kuzageza igihe izo nzego zose zishinzwe gukemura ibibazo muri RNC gifatimwanzuro. Ibintu mukoze n'ubwa mbere navuga bibaye mu ishyaka rya RNC, kubera ko si ubwa mbere haba kutumvikana hagati y'abayobozi muri iryo shyaka, ariko n'ubwa mbere mwe muvuze muti ntabwo tuvamo, ntabwo tugenda, turakomeza imirimo yacu. Kuki mutagenda nk'uko abandi batumvikanye n'ubuyobozi babigenje bakiviramo bakagenda? Ubundi mu by'ukuri ishyaka ntabwo riba ari akarima k'umuntu ku giti cye, ishyaka riba rifite amabwiriza n'amahame rigenderaho. Mu gihe rero haba hari umuntu cyangwa se abantu bashaka kugusunika inyuma y'ihuriro, wowe ubona wari ukibikunze kandi ushaka kurikorera nk'uko uba warabyiyemeje, ntabwo ari byiza ko uhita ugenda, kuko ntabwo ari ishyaka umuntu acunga uko abyumva. Icyo twebwe dusaba ni uko amategeko ya RNC akurikizwa, kandi tugakomeza kubikora nk'uko twabyiyemeje, kandi tugakomeza kubahiriza amahame ya demokarasi nk'uko RNC yabitwigishije. Bwana Ntagara, ndabona ibarwa ibahagarika ku mukazi mwakoraga ntabwo ari we wenyine, uri kumwe n'umuhuzabikorwa w'akarere ka Windsor, uri kumwe na komiseri ushinzwe ubukangurambaga, ngira ngo na komiseri ushinzwe abari n'abategarugori. Iyo ni komite navuga ko ikomeye, ni ukuvuga Canada yose abagize inama y'ishyaka rya RNC muri Canada nibo bavuguruje icyemezo cy'ubuyobozi bukuru ubw'ishyaka. Ntubona ko ishyaka ricitsemo ibice? Oya, ntabwo RNC ishobora gucikamo ibice, kuko RNC intara ya Canada ni imwe mu ntara nyinshi zigize RNC, ku buryo ikibazo runaka cyavuka hano kitatuma RNC muri rusange icikamo ibice. Ariko ngarutse wenda nko kuri RNC hano mu intara ya Canada, yemera ko ahari abagabo hadapfa abandi. Ibibazo twahuye nabyo ugiye kubishyira mu ngengabihe ni ibibazo byatangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11, ubu turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12. Ni ukuvuga ko harimo ukwezi hagati aho ngaho kw'ibi bibazo byose, kw'ayo mabaruwa yose nakubwiye, kw'ayo manama yose yagiye aterana, bivuga yuko indi myaka yose yayibanjirije RNC yakoraga neza muri iyi ntara,
ANC nta kibazo yari ifite ku buryo rero n'iki kibazo abantu bagihagurukiye wabivuze koko harimo abayobozi benshi muri iyi ntara yacu harimo igice kinini kitishimiye ibyemezo byadufatiwe ku buryo haramutse babonye ibitekerezo byacu ko bifite umurongo mwiza hari abagabo bakwicara n'abategarugori bakareba uburyo babikemura ARNC igakomera kandi igasubira ku murongo kandi si nabwo bwa mbere duhuye n'ibibazo nk'ibi ngibi tukicara ubwacu tukishakamo ibisubizo ku buryo rero nibyo twamye tuvuga ko bareka intara yacu ikicara igashaka ibisubizo hanyuma tukazitabaza izo nzego zo hejuru mu gihe twaba tunaniwe ku bwanjye rero ntituranirwa ikibazo kiracyari mu mizi yacyo hanyuma ndizera ko kizabonerwa umuti mu maguru mashyashya. Mwanditse ibaruwa mwandikira ubuyobozi bukuru bw'ishyaka ariko ndagira ngo mu munota umwe gusa ubutumwa ufitiye ubuyobozi bukuru bw'ishyaka n'ubuhe? Mu by'ukuri ikibazo twahuye nacyo gishingiye ku mikorere gishingiye ku kubahiriza amabwiriza n'amategeko agenga ARNC. Ntabwo bigoye rero ko ibyo bintu byakwiye gukorwa kuko ARNC n'abo bayobozi turimo dusaba ubundi mu by'ukuri nibo bashinzwe kubahiriza ayo mategeko. Ntabwo bigoye gusoma ingingo no kumva ikivuga hanyuma ugasabwa kuyishyira mu bikorwa. Icyo nabasaba ni uko abayobozi bakubaha ubwigenge bw'intara yacu bakareka tugakemura ibi bibazo kuko nk'uko mbivuga n'abagenzi bacu dukorana hano mu ntara ya Canada icyo dusaba ntabwo ari ikintu kigoye ni uko haterana inama ya komite nshingwabikorwa y'intara yacu mu buryo burimo ubwigenge busesuye tukiga kuri iki kibazo dufite. Ndavuga ko ari ikibazo kuko ni ikibazo kimwe kirebana n'amategeko n'uburyo tuyubahiriza hanyuma byatunanira tukazabona kubitabaza. Ikindi nuko navuga nuko muri ibi bibazo byose n'uburyo nagiye mpagarikwa n'uburyo twagiye na bagenzi banjye duhagarikwa muri ayo mabaruwa agira gatatu nakubwiye ntabwo nari nigera numvuga na rimwe n'urwego urwo arirwo rwose cyangwa se umuyobozi n'umwe uwo ari we wose muri abo bose bampagaritse. Icyo bishatse gusobanura ni uko bampagaritse bagendeye ku ruhande rumwe naho vision yanjye nta n'umwe wigeze yumva nta n'umwe wambajije ati byagenze bite ahubwo njyewe icyo nagiye mbona ni amabaruwa mpagaritse. Nkaba rero nakwifuza ko bajya bumva buri munyamuryango wese cyane cyane iyo habayemo gufata ibyemezo nk'ibi bikarishye byo guhagarika umuntu mu nshingano ko bagombye kubanza no kumva nawe icyo abisobanuraho. Nkumva rero ko kandi ARNC nk'ishyaka twiyemeje gukorera nta zindi nyungu izo ari zo zose tugamije. Ikindi ni uko nta wundi muntu udusunika gukora ibyo turimo gukora ubu ngubu twabigiyemo ku bushake twafashe umwanzuro wacu ku bushake kandi twiteguye gukomeza gukorera ARNC nk'uko amategeko abiteganya. Bwana Jean Paul Ntagara urakoze cyane kuganira n'Ijwi rya Amerika ukomeze kugira umunsi mwiza aho muri Canada. Urakoze cyane Geoffrey Bitagombe. Turacyashakisha rero icyo abayobozi bakuru b'ishyaka rya ARNC bavuga kuri ibyo bintu.